uyu munsi nakwegereje abasitari nyarwanda bafitanye isano ushaka kuba utaruzi. Reka mbere kuri Eric Kagame Mabano uzwi cyane nka Mr Kagame mu muziki nyarwanda umaze igihe kitari gito, akaba ari mubyara wa Juno Kizigenza uri ku rwego rushimishije mu kiragano nshya cya muzika nyarwanda. Ushaka kuba utaruzi yuko Jules Sentore umenyera umuziki gakondo ari mubyara nyakwigendera Ivan Buravan mu gisekuru, ndetse banakoranye indirimbo ni Rwogere bashimangira umubano ndetse n'ubucuti bari bafitanye. Nyuma yaba reka nkubwire ko Uwayezu Ariel uzwi ku izina rya Ariel Ways ari mubyara wa Meddy Ngabo Medard wakoze ibikomeye mu muziki nyarwanda, ndetse Daddy Casanova uzwi ku ndirimbo Ishiraniro yasubiyemo akababera nyirarume wabo. Byumvikane neza ko Meddy Ngabo ndetse na Ariel Ways ari abishywa ba Daddy Casanova. Mugisha Benjamin The Ben washinze imizi mu muziki nyarwanda mu myaka irenga 15 ishize, burya ni nyirarume w'umuhanzi uri kuzamuka neza Shema Mico Jibril uzwi nka Shemi umaze iminsi asohoye indirimbo yakunzwe mu rwego ruri hejuru Peace of Mind. Byumvikane ko Shemi ari umwishywa wa The Ben mu masano ya hafi. Ibi byo bishaka gutangaza Kayitankore Njoli uzwi cyane muri filime nyarwanda wamenyekanye nka Kanyombya, burya ni nyirarume wa Sonia Holland wabaye Miss France mu 2000, akongera ndetse akabera nyirarume Fred Rufendeke uzwi cyane muri stand up comedy. Nyuma yaba ngo bwiharuguru reka mbwire ko n'umuhanzi umaze gushinga imizi muri gakondo Cyusa Ibrahim burya avukana n'umuhanzi wamamaye ku isi Paul Van Hava Stromae. Kuri se nyikomeje kukubwira ibyamamare bifitanye isano, reka mbwire ko Anita Pendo umaze igihe kitari gito ari umunyamakuru akaba n'umushyushya rugamba, burya n'umwisengeneza wa Hope Azeda washinze itorero ry'ikinamico mpuzamahanga Mashirika ndetse akanatangiza Umuntu Art Festival. Reka nsoheze kuri Miss Rwanda 2016 Mutesi Jolly afitanye isano burya n'umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosalia Gicanda, kuko Rwamarage Mutesi Jolly akomokaho yavukaga mu ndimwe na Bugingo sekuru umwamikazi Rosalia Gicanda. Reka ngushimire waneze amatwi, ngendi Shema Jean-Luc.